Yes, the guys, ladies and gentlemen, wa undi bombokrati wanyu, wa undi mukunda cyane, wa undi mukunda muri benshi cyane. Imbuga zanjye zose Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok ni bombokrati, bombo wacu, ubundi ugakora follow, subscribe ni ingenzi ubundi hagashya. Uyu munsi tubazaniye amakuru agezweho mashya ko bita Tinde, Titi Brown ndetse no bita Nyambo Jessica mwamenyereye mu mafilime nyarwanda, sinema nyarwanda ndetse no bita Titi Brown wamenyerewe mu bantu babyina cyane, baramunzi benshi cyane mu bantu bakunda umuziki nyarwanda. Muramuzi Titi Brown aho abyina mu ndirimbo nyinshi cyane nkaba TB ndetse na Papa Cyangwe mukunda kumubona mu ndirimbo ziwe abyina. Ariko nyuma yuko uwo bita Titi Brown mumuzi, mumenye ko uwo bita Titi Brown ari umuntu wabashaga kuba ari umubesto ndetse n'uwo bita Nyambo Jessica mwamenyereye muri sinema nyarwanda aho mwagiye mubamenya cyane. Ndabizi iyo uvuze uwo bita Titi Brown ndetse n'uwo bita Nyambo mwese muhita muvuga ati ndabakumbuye cyane, mpita mwumva ko ari inkuru nziza cyane. Ariko ubu aka kanya inkuru maje kubagezaho nuko inkuru ihari ari uko uwo bita Titi Brown atakiri kumwe n'uwo bita Nyambo Jessica, aho baje kuba bapfa ibintu byinshi. Nyamaze uwo bita Titi Brown baje kumubaza impamvu yaje kuba yatandukana n'uwo bita Nyambo Jessica, uwo bita Titi Brown aza kuvuga yuko iki kintu kijyanye n'imyambarire yiwe atageze agishima, ndetse nibwo n'uburyo akoreshamo aganira n'abandi bantu atari ibintu yaje kuba yakunda. Mu magambo ya Titi Brown yaje kubwira wita Nyambo Jessica yuko akunda buri kimwe cyose, akunda buri kintu cyose akoze, ariko agakunda na buri kimwe cyose bakoranye, ariko atigeze yishimira uburyo yitwara hagati ye n'abandi bantu. Uwo bita Nyambo Jessica nawe twaje kumubaza aza kuvuga uko bita Titi Brown yaje kubona poste yiwe nyuma yaho yaravuye kubyina muri kiriya gitaramo cy'ubita The Ben mu ndirimbo ziwe abantu mwari muhari benshi muri Arena Stade, aho mwaje kubona ko Titi Brown yaje kuba abyina. Nyuma yaho agenda ahura n'umukobwa, nyuma uwo mukobwa yaje kuba yamushyira kuri stati ziwe. Uwo bita Nyambo Jessica yaje kubona izo stati ahita afata umwanzuro w'uko atakikumwe n'uwo bita Titi Brown. Abantu benshi mwajyaga mwibaza impamvu abantu baza kuba bapfa ibintu byinshi cyane, ariko buriya abantu batadikanyije amasambu bahuje ubushuti bamenyanye baza gupfa ibintu byo kuba bafuhirana muri ibyo bintu. Njyewe rero nabagezaho amakuru ndi bombokrati, nizere ko amakuru nk'ayo ngayo mugomba kuba mwacikwa cyane 5 kwa 5 mukora subscribe, ubundi nkazajya mbagezaho amakuru meza ashyushye cyane. Dukomeza n'inkuru bita Titi Brown, bamubaza ati Titi Brown ese uwo bita Nyambo Jessica kari umuntu mwabanye mu buzima bwa buri munsi ndetse mwaje kuba mwabana igihe kinini cyane, witeguye kuba wabaho mu buzima bumeze bute utari kumwe n'uwo bita Nyambo Jessica, dore ko ari umuntu waje kuba mubana mu buzima bwa buri munsi, waje kuba aguhora uruhande. Titi Brown yaje gusubiza mu magambo atuje cyane, aravuga ati Nyambo Jessica ni umuntu mwiza ndetse n'umuntu ugira umutima mwiza, ni umukobwa mwiza ugaragara neza buri wese yakwifuza, ariko Nyambo Jessica yaje kuba yambabaza ati Titi Brown ngiye mu magambo nsohoye nuko ubita Nyambo Jessica naramukunze, yabaye best wanjye, nakunze ibintu byiza yankoreye, ntago namwanze kuko sinamuremye, we ubwe niwe wabaje kuba yabasha kuba yafata umwanzuro yuko nabashe kuba namukorera amakosa, atariko ntago umuntu waba warakundanye nawe ngo mwange mu munota umwe kandi waramukoze igihe kinini. Titi Brown akomeza avuga yuko uwo bita Nyambo Jessica mu gihe yaba yemeje kuba yava mu buzima bwiwe ashobora kuba yamureka, kuko Titi Brown aravuga ati ngiye mu buzima bwanjye nimba umuntu ambwiye ati twahuriraga ku kintu runaka kimeze gutya, ntabwo tukibashije kuba turi kumwe, nta kibazo naba niteguye kuba nava mu buzima bw'umuntu uwo ari we wese wambwira ko nkwiriye kuva mu buzima bwiwe, kuko nanjye ubwanjye yakagombye kuba yabunkuyemo. Uwo bita Nyambo Jessica akomeza avuga yuko mu buzima bwo muri ino si ari abantu benshi cyane bakagombye kuba bakwitaho, umuntu umwe ntabwo yakagombye kuba yava mu buzima bwawe kugira ngo ugombe kuba wababara. Mwamumenye muri benshi cyane uwo bita Nyambo Jessica mu mafoto menshi cyane, mu maposte menshi cyane, nk'uko muri kugenda mubibona kuri kamera zanyu. Ni abantu babashije kuba babana igihe kinini cyane, ndetse bibaza no kuba bagirana urukundo rurenze, baza no kuba bahurira ku bintu byinshi cyane. Ariko ubu aka kanya amakuru ahari nuko bita Titi Brown atagifollowinga bita Nyambo Jessica kuri Instagram ye, atakinamufite no mu bafendi biwe.
uwo bita Titi Brown akomeza ashimangiza ko umubano wiwe n'uwo bita Nyambo Jessica ntaho wagiye ndetse ntaho wagiye kuko atigeze amusaba kuva mu buzima bwe, ariko uwo bita Nyambo Jessica mwabibonye mu bitangazamakuru avuga ati nk'uko mwari mubimenyereye mfite best mushyashya uwo bita Titi Brown mu bigori ntiyahuzu. Amagambo yaje kuba yatangaza abantu benshi cyane bakundaga couple yabo ariko biza kuba byabatungura. Waje kubana nanjye Bomboclat mu biganiro byanjye byose bitandukanye. Ni Bomboclat, nizere ko utarakora subscribe, nyamuneka kora subscribe, kora kwiyonzogera ubundi inkuru nk'izi ngizi zajye zikugeraho buri kanya, ibiganiro byacu bigiye bikugeraho buri kanya. Ndabakunda cyane, c'est cool.